Okay, reka ntangire ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane nshuti mukunzi aburi hose ku isezerano ngiye kwifuriza kugubwa neza cyane ari nako nkuha ikaze nk'ibisanzwe muri za gahunda zacu za buri munsi aho twemereje kukugezaho amakuru yose mashya ndetse n'izindi nkuru zose cya zicukumburanywe ubuhanga yawe zivugirwa mu Rwanda no hanze y'Rwanda twagusezeranyije karanga uzajye zisanga umunsi ku bundi wowe icyo usabwa na kindi no gukora kuri subscribe kugira ngo cano kuri no kuri inkuru zose ncya nandi makuru yose mashya avugirwa no mu Rwanda no hanze y'u Rwanda cyuti mukundwa uyu munsi nyemera tugaruka ku makuru adasanzwe akomeje gucaracara ku mbuga nkoranyambaga gusa ariko kora ayo makuru akomeje guca igikuba ku mbuga nkoranyambaga hari umuntu uri kuvugwa muri aya makuru na makuru y'ubwicanyi bwakozwe n'uwitwa Kazungu Deni no musore ukiri muto mu byukuri bivugwa yuko yari akiri umusirabatero uyu musore rero yakoze amahano adasanzwe yica abantu ngira ngo umubare umaze gutangazwa n'abantu 14 gusa abagabo babiri ndetse n'abigitsina gore bagera kuri 12 uyu munsi ramakuru dufite kandi yizewe nuko twabashije kumenya bimwe mu bintu by'ingenzi kuri Kazungu Deni wishe abantu 12 harimo abakobwa benshi cyane yagiye asambanya cyane ko muri aho 12 hiyongereyeho abandi bagabo babiri yishe kubwimanuka niko twabyita kuko bo nago yabishe nuko yicaga abantu bakobwa yari yabiteguye umunsi w'inyemera tugaruka ku makuru y'ingenzi amuvugwaho benshi nago bazi ese uyu Kazungu Deni yaba ari muntu ki amateka ye nayahe mu byukuri akomoka muri uyu muryango cyane ko we yagiye avuga yuko nta muryango afite gusa ariko twebwe amakuru dufite nuko ashobora kuba ari umwana wa Koloneli Rwahama n'umusirikare udasanzwe kandi ni n'umuherwe mu mujyi wa Kigali batamuzi ni bake cyane uyu munsi rero ndagira ngo tugaruke ku buzima bw'ingenzi Kazungu Deni yabayemo mbere yuko aba umwicanyi turebira hamwe ubuzima yabayemo cyane ko avugwaho ibintu byinshi cyane turebira hamwe mu byukuri ubundi avukwa avuka mu muryango w'abana bangahe yabayeho gute yinjiye muri ibintu bikorwa by'ubwicanyi gute turifashisha amakuru twagiye duhabwa na bamwe mu bamenye Kazungu Deni kera cyane bamwe mu babanye ndetse na bamwe mu bakuranye nawe mu buzima bwa buri munsi mu kazi bagiye bahuriramo ikaze cyane gutarakora kuri subscribe cyangwa se niwifuza kujya uhori buri muzo se cyane andi makuru yose mashya ndaguha ikaze cyane ari nako ukora kuri subscribe ikaze ubusanzwe ibi byose byatangiye tariki ya 5 nzeri 2023 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko rwataye muri yombi Kazungu Deni ukekwaho kwica abantu akabashyingura mu nzu yakodeshaga iyo nzu Kazungu yiciragamo abantu iherereye mu kagari ka Busanzaho mu murenge wa Kanombe wa karere ka Kicukiro n'ubundi mu mujyi wa Kigali muvugizi rero wa Libo Dr. Murangira Thierry yabisobanuye neza atangaza yuko uriya mugabo w'imyaka 34 y'amavuko yajyaga ajya mu tubari akumvisha abagore yahasangaga gutahana iwe mu rugo yabagezayo ubundi akabica nyuma yo kubiba no kubasambanya uyu mugabo rero nk'uko Dr. Murangira Thierry yabitangaje yavutse tariki ya mbere Gicurasi mu gihumbi kimwe 1989 nk'uko byumvikana ari gusatira imyaka 35 gusa ariko ni umusirabateri nyuma rero yo kwica abo yazanaga iwe mu rugo abakuye mu tubari ngo yahitaga abajugunya mu mwobo yari yaracukuye mu gikoni cye mu ibanga rikomeye cyane kandi iyo nzu na nubwo yariye kuri ubu rero haracyari urujijo rwinshi cyane kubijyanye n'uko Kazungu yaba yaragiye yica abari abantu bataramenyekana umubare ariko twebwe amakuru dufite kandi yizewe nuko uyu musore yisha abantu benshi uyu mubare watangajwe ushobora kwiyongera isaha ku yindi bitewe n'iperereza rikiri gukorwa kandi abaturage bavuga yuko naho yagiye atura yagaragaragaho ingeso imeze ukuntu itari nziza uyu munsi rero Kazungu Deni imibare imaze gutangazwa yabo yishe iragera kuri 14 harimo abagabo babiri n'abakobwa 12 umunyamabanga rero nshingo bikorwa wa karere ka Kicukiro nawe mu kiganiro aheruka kugirana na The News Time yagize bike atangaza kuri uyu mugabo ari nabyo bimugaragaza uwo ari we
kugeza ubu na byinshi wenda bizwi ku muryango wa Kazungu. Usereka makuru dufite nuko Kazungu Dini avukira mu muji wa Kigali nubwo byinshi kuho avukira n'umuryango we bitarabasha kumenyekana. Mya rero umutsinzi we avuga yuko Kazungu Dini yavugaga yuko cyangwa se yagendaga akwiza amakuru avuga yuko ari imfubyi. Gusa na yandi makuru yigeze yongera gutangaza nyuma yuko atawe muri yombi. Nk'abamuzi kuva kera bo bivugira yuko Kazungu Dini kuba yaricaga abantu bitabatunguye kuko bari bamuziho ingeso zitari nziza kuva kera nk'aho yigaga yagendaga akora ibikorwa by'uburara cyangwa se ibigaragara nk'aho adafite ingeso nziza kuko akaba ari nayo mpamvu rero bimwe na bamwe bashimangiraga neza yuko uyu mugabo kuko ashobora kuba ari imfubyi. Yavuze yuko iki uyu muyobozi mu gukomeza gutanga amakuru y'ingenzi kuri Kazungu Dini yavuze yuko ikizwi neza ari uko Kazungu yari afite impamyabumenyi y'amashuri yisumbuye ndetse akaba yarigeze no gutangaza ko mu gihe cyashize yigeze gushinga ishuri rye mu buryo bwa business. Iri shuri rye ryamaze igihe rikora akaba ari nawe yakoraga udufaranga twa buri munsi bimuviramo amahirwe yo gushinga busheri icuruza inyama. Mia rero wa Kicukiro akomeza avuga yuko Kazungu yigishaga isomo ry'icyongereza muri iryo shuri rye. Yagize ati we avuga ko iryo shuri ryari riherereye i Remera akaba yaratangaga amasomo y'umugoroba. Yakomeje avuga ko Kazungu Dini yagiye akora n'ibindi bikorwa bitandukanye by'ubucuruzi kandi yarabihiriwe mu rwose abona abakiriya ku bwinshi. Mutsinzi rero avuga ko mu bihe byashize uriya mugabo ukekwaho ubwicanyi yagiye akorera ingendo mu bihugu bya Kenya na Uganda bitekerezwa ko zari zifitanye isano n'ubucuruzi bwe. Andi makuru dufite nuko Kazungu yanigeze gukorana na Marriott Hotel y'i Dubai nubwo na makuru afatika yerekana ko yaba yarigeze akorera ingendo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Mia Mutsinzi we ku ruhande rwe avuga ko mu nyandiko zasanzwe kwa Kazungu harimo pasiporo yerekana ingendo yagiye akorera muri Kenya na Uganda. Twanabonye rero amasezerano y'akazi yagiranye na Marriott Hotel Dubai nk'umurinzi w'iyo hoteli. Kuri ubu rero iperereza riracyakomeje cyane ngo hamenyekane niba ahandi hantu Kazungu yagiye atura ataragiye ahakorera ibyaha nk'ibyo akekwaho gukora mu busanza magingo aya. Mia rero wa Kicukiro we yavuze ko ashingiye ku byaha by'ubugome uriya mugabo akekwaho bishoboka ko ataramaze umwaka umwe wonyine abikora ari nayo mpamvu hakomeje gushakishwa ahandi yaba yarigeze gutura ngo hagenzurwe ubundi barebe niba kuko n'abandi bantu yigeze agirira nabi. Vugo yuko rero Kazungu yageze mu busanza aho yibanaga avuye ahazwi ngo kwa Rwahama ku Kimironko. Bivugo yuko rero hano kwa Rwahama ku Kimironko ho yahamaze igihe kinini cyane. Tuki rero kuri koloneli Rwahama amakuru dufite nuko uyu koloneli Rwahama ashobora kuba ari umubyeyi wa Kazungu Dini cyangwa se ashobora no kuba wenda yaramureze atari umubyeyi we byuzuye kuko Kazungu Dini we yakomezaga kugenda avuga yuko ari imfubyi na mubyeyi agira ahubwo yarerewe mu wundi muryango ariko utaramubyaye. Kazungu Dini ni byinshi abantu bamuvugaho cyane ko akiri umwana ubwo yigaga muri primary katolike Remera. Uyu Kazungu Dini we yarafite imico itari myiza habe na gato bahuraga bamutuma ababyeyi aturuka ikigo bya buri kanya afite n'imico itari myiza yo guhundagura abana cyangwa se yo kurwana n'abagenzi be. Kazungu Dini ni byinshi avugwaho cyane ko binavugwa yuko yigeze kuzana imbunda yo mu bwoko bwa pistoli ku ishuri bikekwa yuko yaba yari yibye umubyeyi wamuriraga ariwe koloneli Rwahama. Uyu Kazungu Dini iyo mbunda yazanye nta kintu kirenze yigeze ayikoresha cyane ko yari akiri muto cyane. Abamuzi rero kuva kera bavuga yuko Kazungu Dini ibikorwa bye akekwaho kugeza ubu benshi bitigeze batungura bitewe n'uburyo yitwaraga akiri muto
yari yarabaye ikirara kandi ari umwana w'umubyeyi rwose ari umwana ukomoka mu muryango mwiza udafite ikibazo uteje Kazungu Deni rero tukiri aho ngaho andi makuru dukora mu bantu bari abaturanye be bivugwa yuko burya Kazungu Deni yanabasangizaga amakuru ngo yebyo yakoraga ngakira umusirikare gusa ariko nubwo ibi byose bivugwa yuko Kazungu yigeze kubaho umusirikare na makuru arambuye we tubifiteho ko yaba yarabaye umusirikare benshi rero bakomeje kubyururiraho bavuga yuko koko Kazungu Deni ashobora kuba yarabayeho umusirikare kuko na musivile wapfa kwica abantu bangana kuriya nihagire umuntu umuvumbura ahubwo bakamuvumbura aruko habayeho ikindi kintu kidasanzwe cyerekana yuko ari ku bushake bw'Imana kugira ngo ubugizi bwa nabi bwa Kazungu ubumenyekane cyane ko nigeze kukugeza mu minsi ishize niba atari ejo ko Kazungu Deni kugira ngo afatwe byagezwemo uruhare na nyirinzu ariko nyirinzu nawe nago yakekaga yuko Kazungu Deni yabasha kwica umuntu kuko we kugira ngo bamuvumbure nuko yaramaze amezi umunani yose atishyura inzu Kazungu Deni rero kugeza magingwa ya ibyo ashinjwa byose bisa nkaho abaturage bo bamaze kubyemeza bakurikije ibyo yagendaga abaganiriza umunsi kune n'indi mico itandukanye akomezaga kugenda agaragaza cyane ko ngo nubwo yari afite ishuri ngo yaramiriye nabi cyane abana yigishaga ngo bahoraga baza gutakira ababyeyi bababwira yuko rwose Kazungu Deni ashobora kuzabica umunsi umwe bitewe n'uburyo abatoteza ariko ababyeyi bo bakagira ngo niyamagambo y'ababana nyine babafite bavuga yuko umwarimu abahohotera nyamara kandi aba ari kubacya kugira ngo babashe kumenya neza ibyo ari kubaha Kazungu Deni yarafite te imico idasanzwe dore ko ibyo kuba yarabaye umusirikare yicazaga abagabo nka 10 nabangahe bari kunywa icupa ubundi akababwira ibitendo yakoraga ngo akiri umusirikare byinshi rero kuri Kazungu Deni ndakeka yuko wenda benshi mubimenye no musore kuri ubu ngubu bivugo yuko yaba afite abavandimwe bibagira kuri batatu harimo abakobwa babiri bivuze yuko we na wundi muhungu uri inyuma ye cyangwa se uri imbere ye bavukana akomoka mu muryango w'abakobwa babiri gusa ariko na byinshi turamenya ku muryango wa Kazungu Deni akomokamo na n'umwana Kazungu Deni kuri ubu ngubu turamenya niba afite usibye yuko bivugwa yuko hari umwana yaba afite ariko umwana akaba arerwa na nyina gusa byinshi rero turakomeza kugenda tubihiga tumenye akana ku kandi kuri Kazungu Deni kuri ubu ngubu nago aragezwa imbere y'ubushinjacyaha abashe gushinjwa ibyaha akekwaho cyane ko abaturage bo bamaze kwemeza yuko Kazungu Deni ari we wishe bano bakobwa kuko icyumba cy'igikoni yangaga yuko abayobozi binjiramo yababwiraga yuko harimo ikiyoka kinini mu kwinjiramo rero nibwo babonye harimo imibiri y'abantu benshi cyane yagiye yica ngayo ngo uyu munsi ibi nibyo dufiteho amakuru arambuye ibi nibyo twabashije kumenya kuri Kazungu Deni benshi rwose yabakuye imitima ni umuhungu bikekwa yuko yaba yarabayeho umusirikare ni umusore w'imyaka 34 hafi 35 y'amavuko byinshi rero kuri we ndakeka twabisoriza ahangaha turakomeza gukurikirana amakuru yerekeye ku muryango Kazungu akomokamo ndetse turakomeza guhiga akana ku kandi ku makuru avuga yuko Kazungu Deni yaba afite akana k'agakobwa yabyaranye n'umukobwa kuri ubu ngubu wituriye mu ntara n'amakuru dukomeje guhigira ibisobanuro bisobanutse kugira ngo nawe ubashe kumenya uko ibintu bikomeje kugenda kandi turakomeza gukurikirana ibyo Ribu ikomeje gushakisha kuri uyu mugabo w'umwicanyi udasanzwe n'umugabo benshi bakomeje kuvuga yuko ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe kuko nta mpamvu ifatika igaragaza impamvu nyamukuru uyu musore yicaga bano bantu cyangwa se bano bakobwa yazanaga akabasambanya amara kubasambanya akabica nabi cyane urwo gashinyaguru ndagushimiye ciao ciao.